video ariko nyene nazifashe umugeni ngo yararimo gushagwa yabonaga icyobo mama ngo ngo mwana wanje afite ikibazo uriya wari wa uyu mugeni wa Nadine n'umwana wanje none ngo ari kubona ibyobo ngo n'inzoka kandi tujye mu bukwe mana we bamuroze oya ndagwamo dore ndagwamo n'inzoka ngwino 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 rwose natera utamu. Ngwino ntakibazo cyabaye. Oya ndikubona minto. Nayo dore imana. Nayo dore ngibigo. Narimo kwirukanka. Biribuze kugenda gute? Habuze kugenda ibi byose birarangira gute? Ibi bintu bya ntabwo twabimenya uratse gusa ko ni wowe mutware w'uyu mugi. Yewe ni njye ariko numiwe ndetse umva. Kuberiyo mpamvu njye mwakire ni koti. Ntabwo mbisa. Oya. Mana, akira bot. Nase ni ikigo. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki wowe? Ibi ni ibiki? Abanje bamuroze. Wowe. Gusa natekereza ko ari wowe wabikoze kuko ibyo yamuhaye ni byinshi ndabizi ariko sinari nzi ko babana nari nzi ko ari urukundo bisanzwe Nadine twariganye twarakuranye Nadine yari umuhungu wamukundaga amwishyura amashuri akamukorera buri kimwe akadusohokana za Gisenyi za Kibuye za Arena uwo mugabo aramukundaga yamuguriye ibibanza yigeze no kumugura imodoka nubwo nataza hano Nadine yayishyize ikigaragara uwo mugabo niwe wabakoze ibi ngibi kuko yababonye ko Nadine amuhemukiye akavuga ati nanjye kugira ngo atancika reka ubukwe bwinshi njye niko ndi kubibona reka mbasuze ubu tuvugana maze guhamagarwa byihutirwa reka ndebe uburyo nafata moto mbashe kumenya ikibazo mpamagawemo uko ukifashe ndahangaha urimo kwabona ngiye gufata moto ni MC Seti uru n'urugendo TV ndabona hano abamotari mota tugende ndabona hano abamotari ubu tuvugana icyo ngiye gukora ni uguhita mfata moto ngeze imbere gatoya ntabwo ari kure cyane ndi bugende urangira neza kasike ya nkuko nari nabikubwiye nari maze guhamagarwa bitunguranye hari abantu bamagaye bambwira yuko ubukwe bupfuye ku munota wa nyuma ubu bukwe ntago nzi impamvu ki ubu bukwe bupfuye sinzi impamvu yabiteye kugira ngo ubu bukwe bube bwapfa natwe rero nk'itangazamakuru niyo mpamvu dufashe urugendo kugira ngo tubashe kwerekera tumenye aha duhamagawe ubukwe bupfuye kuyihe mpango ushimire wowe wakoze subscribe nawe utarakora subscribe kora subscribe kugira tubashe kubana mu biganiro bikurikira aha mutashyiramo akabara gatugende turacyarimo kwerekera nimero nari maze guhamagarwaho niyo ngiye kongera guhamagara utuyira bakomeje kumbwira n'ubu tuvugana nitwo ndimo kugenda nkatamo kugira ngo mbashe kumenya byifashe bite mbo ku murongo wa telefone aho bandangiye halo halo ibyo bintu byifashe bite ubu tuvugana tugeze muri za karitsiye wandangiye ndi kuri moto urinda rwamya makuru kwavuganye ni wa munyamakuru mwavuganaga yego yego ndi ora komeza kaza gahanda ko hirya eh urabona ngo parisi modoka yibuke imodoka iri habageni imodoka iri habageni ni cyo kibazo
ari kuvuga ngo hari inzoka ari Bisini kibazo cyo ni kiye kibazo kiri ikibazo umugena yo gutinya cyo Nene natashye ubukwe uyu mukobwa abona ngo icyobo ngo imbere kandi twabona hano singizi video hano Oya na kibazo video ndazifite neza nazifashe ko byagenze icyateye kibazo kujya ubukwe buhagarare ni iye mama twese byatuyobeye uko turanga byaducanze nkuko namwe mubibona video ariko nyene nazifashe umugeni ngo yararimo gushagwa yabonaga icyobo Mama ngo mwana wanje afite ikibazo uriya wari wa uyu mujyanini wa Nadine n'umwana wanje none ngo ari kubona ibyobo ngo ni inzoka kandi tujye mu bukwe mwana we bamurose bigenze bite uyu mukobwa ngiye twarakoranye twariganye ikigaragara hari umuhungu wamwishyira amashuri yamufasha hari umuntu wajyaga amwishyira amashuri akamufasha buri kimwe urumva Nadine twarakuranye turaziranye yamwishyuraga amashuri ikigaragara niyo wamurogesha kugira agatabo ukora kuko yamwanze nicyo kintu turi kubona hano umugeni arimo kuvuga ari kuvuga ngo ari kubona icyobo n'inzoka bimeze bite muge icyo wabonye icyo ndi kubona icyobo hari harimo inzoka aho ugenda nagiye urimo kwerekera he ndi kugenda nkabona ibintu ndi kujya mu rusengero mu rusengero gukora iki umufate mumfate niye mpamvu yateba byose ngewe umugeni tugeze aha ngaha turi gusohoka mu marembo tubona umugeni akigera aha ngaha umugeni aravuze ngo ari kubona ibyobo nge natambuka najya imbere nkabona ntabyo ndi kubona akabwira ngo arimo arabona inzoka nkabona nta nzoka zihari twavuga ati tugende ariko ikigaragara ni uko ararwaye arwaye iki yagiye gukora ubukwe yarasanzwe arwaye hari uburwayi abantu nabwo nta burwayi yarasanzwe ahura nabwo nta nubwo yari afite yari muzima ahubwo bimufatiye hano ku muryango ni ikibazo gikomeye ngo niba iki mama ibi bintu turabona ari amarozi kuko ibintu ntabwo bisanzwe rwose ibintu nubwo twabibona pe ibi bintu biragaragara ko ari amarozi kuko umwana yari muzima nta kibazo yari afite mu buzima busanzwe bwa buri munsi rwose ibi bintu ni ibintu abantu bose abaturage bose bamubonaga umwana yaraye nta kibazo afite ariko bigeze ku munota wa nyuma tugeze aha ngaha tumuherekeje tugiye mu bukwe ngo arimo arabona icyobo kandi twe ari buze kugera mu rusengero aho yari agiye mu bukwe ko mbona arimo kwirukanka biribuze kugenda gute ntabuze kugenda ibi byose birarangira gute ibi bintu byo ntabwo twabimenya uretse gusa ko sinzi rwose turabona twabifashwa mode n'umuganga wode niba twabona umuganga rwose niba byashoboka ntabwo tugeze umuganga uvura ibijyanye n'iki ni we muganga mwifuza ko yaza kubafasha iki kibazo umuganga uvura indwara za kinyarwanda umuganga ni umuganga gakondo mushaka kwita za gakondo umuganga muri buze kumubona cyangwa ngo muri buze kumubona biribuze kurangira ubukwe bupfuye oya turi bumubone kuko bamutumyeho rwose batwishe cyane yuko umuganga ashobora kuboneka bimeze bite ndumiwe mbabarira ngo igihe ikintu umbwira njye numiwe ni wowe mutware w'uyu mugi yewe ni njyewe ariko numiwe ndetse umva kubera iyo mpamvu njyewe mwakire ni koti ntabwo mbishaka
Mana, achira bot. Nese iko. Oya, wivana mikono. Yatyanyuwe ni. Ihangane, ihangane. Mumbabari, mumbabari. Ihangane, ambara. Ambara, ihangane. Ambari kote bos. Achira. Ihangane, ambara. Ambara. Ah, nukuvuga ngo bari batugiye uko mwitabaje umuganga gakondo uwo muganga ari buze kugera hangaha cyane ngo ngiye ihangane rwose musaza wanjye musaza wanjye ni cameraman reka twumve uyu nawe mama ngo byifashe bite ngo mwamagaye umuganga twahamagaye umuganga agiye kuza kugira ngo aturebere uyu mugeni ikibazo agize muri mwebwe reka twumvikane twumve n'uyu mama mukomeze mufashe uwo mugeni muri wari batashye ubukwe eh muwahamagaye umuganga cyangwa umuvuzi gakondo ninde wahamagaye umuvuzi gakondo njye mvuye kureba muganga kugira ngo arebe ikibazo umugeni agize ubwo aza dufashe muganga ari hafi kugera hano uwo muganga se ari buze kuza koko aba yakemura ikibazo ubukwe butahwe birashoboka ubwo nibimunanira arabyihorera ariko nabishobora ubukwe bwataha ubwo nibyanga ntago burataha ya uru ni urugendo TV reka ngushimire we twatangiranye nari mamagwe bambwira yuko ubukwe bwapfuye maze kugera habereye ubukwe gusa ngo nago byoroshye umugeni yatezwe uru ni urugendo TV reka dukomeze dukurikirane ngo bana video munyamakuru we nabibonye byose tubanze twumva uyu mugabo ni buri yo ni satani oye we muramukazi wanjye tumwegereze umugeni we dukomeze dutegereze uwo muganga yego turamutegereje bino bintu ntabwo bibaho niba muganga hari aze turamwica ashaka cyose ariko umugeni wanjye mwari mumaze igihe kingana kimukunda mbere yo kwemeza yuko mugiye gushaka ntabwo nashobora kubivuga nta mwanya nabona wo kuvuga ibyo bintu rwose mbabarira mbabarira none umuganga ageze he mama umuganga ari hafi kugera hano nakanya gatoya nk'iminota itatu arabageze hano cyangwa umuganga yaheze he nabanguke nabanguke uwo Oya ndagwamo dore ndagwamo nari nzoka ngwino ngwino rwose natera utanu ngwino nta kibazo cyabaye ngwino we mwana wanjye Nadine Nadine we mwana wanjye we umuganga yaheze hehe igihe bamuhamagariye mana koko ibi bintu ni ibiki bamuhamagariye igihe bamuhamagariye kuko muganga we yaheze hehe naza avuga ibyo ashaka byose ariko umuntu ibintu bigenda neza koko ibi ni ibiki ibi ni ibiki ibi ni ibiki mwana wanjye muganga yaje muganga yaje yaje muganga yageze nkiriweho niwe muganga niwe muganga Kuki mumbaza? Twagize ikibazo ngwino dutabare muganga we ngwino dutabare. Dutabare twagize ikibazo. Muganga ngwino muganga ari he? Ngwino umvurira umwana muganga. Ngwino umvurira umwana. Muganga we, muganga ngwino. Kuki mumeza gutyo? Ngwino umwana wanjye bamuroze nari mu kiri. Muganga we. Muganga ngwino umvurira umwana. Tubabarire. Muga tubabarire abana muganga arimo kwitegura reka tube turetse muganga muga tubabarire umanze gutworeza gato ya muganga tubabarire muganga we yaguye n'ikibazo n'ikibazo cy'amadayimoni tufashe uki saa ibyo bintu ndeba oya twaguhamagaye bwa rubukwe muganga we muganga we none muri kubibona mute mwebwe ubu bukwe urabona ko bumaze ubu bukwe ndabona ari ibibazo gusa pe none se umuntu yabona inzoka kandi abandi batari kuyibona biba urabona yuko arimo gusohoka ku gipangu bikanga
Abanyamakuru nabo bagombaga kwagira ngo batumenye uko byagenze. Muganga rwose dufashe uvure umugeni turagusabye babadada. Reka ngerageze mvugishe bamwe mu baturage bashagaye iki gipangu ubukwe bwari kuberamo. Wowe wabibonye gute? Urabona yuko ubukwe umusaza wabibonye gute? Bimeze bite? Abantu binamutinya kamera? Oya. Ndabona. Nabonaga murimo kuvugana byagenze bituye muri make kuko Nadine twariganye ndamunsi twarakuranye hari umuhungu yaramusohokanaga utubari duhenze akamugura buri kimwe kigaragara uwo muhungu niwe wababikoze kuko barakundanaga yamwishyura ishuri kuva sugondere kugeza university ararangiza ikigaragara ubu ngubu Oya mumwinjize kwa muganga navuganye na muganga. Komeza mwana mama. Umuricara, icara muganga ndahari, umuramuganga arahari icara.
Abanyamakuru mugende ntago mbashaka hano ndashakanye nawe umwana hano niwe wenyine nshaka abandi mwese gusohoka rwose tumusige umva nyina w'umwana ari he uyu ni mama wawe icarana n'umwana wawe hano ntago mbashaka abanyamakuru hano njyewe ngiye gukora ibyanjye ubundi mwebwe musohoke musohoke ntabwo mbashaka hano kamera ma gwino tugere gwino turebe reka ngerageze kwegera umutware cyangwa se uyu wari ufite gahunda yo kuba yashinga urugo ndetse n'uyu mugeni byagaragaye kandi mwabibonye reka turebe icyo umuganga ari buze gukora umuganga amaze kutubwira yuko agiye kuvugana mama w'umukobwa ndetse n'umukobwa ndabona hano uyu mugabo cyangwa se uyu musore wari ugiye gushinga urugo n'uriya mukobwa bikaba byanze yakomeje kuvuga ati arimo kubona ibyobo ndetse n'inzoka reka kurira none ibintu byakiriye gute kuba wari ugiye gukora ubukwe ku munsi wa nyuma umugeni bikanga akavuga ko arimo kubona ibyobo ndetse n'inzoka ubyakiriye gute nk'umuntu witeguye yuko ugiye mu rusengero cyangwa se sinzi aho mugiye gusezerana ariko nk'umuntu witeguye ubukwe kuri uyu munsi ukaba ubonye ibibazo nka biriya njyewe ntabwo nari niteguye kiriya gikorwa cyo kuko biriya bintu binabaho ntabwo nari mbyiteguye gusa ntacyo gutangaza pe gusa imana imfashe gusa akire niba muganga abonetse reka nanjye ntegereze nk'uko n'abandi bategereje ko yakira nibyo nabasha gutangaza nta kindi mare wowe bari bamaze kutubwira ngo ni wowe wari wambariye uriya mugeni niwe marene we uriya mukobwa mwe musanzwe muziranye yari inshuti yanjye cyane ariko biriya bintu ntabyo nari muziho gusa nanjye ndatunguwe ariko kuva tubonye muganga imana idufasha akire biriya bintu yakomeje kuvuga ati ndimo kubona ibyobo ndimo kubona inzoka ku giti cyawe nka marene marene ajya kuba marene w'umugeni bitewe n'uburyo baziranye mama buretse kurira ihangane bibaho marene ajya kuba marene w'umuntu agiye gukora ubukwe basanzwe baziranye bafite uburyo baganira none kuri wowe uri kuvuga ati reka dutegereze umuganga impamvu yabiteye ni iyihe uyu mukobwa ashobora kuba yararozwe cyangwa ntabwo yarozwe ese ni ibintu by'imiryango y'iwabo yararozwe kuko ntabwo wabona inzoka kandi tuzi ko inzoka ari umugabo byanze bikunze ni umuntu w'umugabo bafitanye ikibazo urumva ariko niba ari kuvuga ngo ndi kubona inzoka nkabona n'icyobo byanze bikunze uriya mugabo ntabwo yifuza ko akora ubukwe bigaragara ko ari umugabo n'undi mugabo reka dutegereze wenda muganga aribuze kutubwira wasanga wenda niba hariho abaganga kuko nk'uko wenda bivugwa ngo muganga ari hano byanze bikunze ashobora kutubwiza ukuri birashoboka reka natwe dukomeze dutegereze niba bishoboka turabona igisubizo kandi n'igisubizo nikitaboneka ibintu bibaye ku mugaragaro ubwo nyine turakira ibivuyemo murakoze cyane nka marine ndimo kukubaza ni aba yaraganiriye n'umukobwa baba ari inshuti wowe mu buzima busanzwe kwa mubonaga urabona ariye mpamvu ishobora kubitera biriya bintu nk'uko uyu nguyu amaze kubidutangariza atubwira ati yabonye inzoka bigaragara ko hari umugabo waba waramuroze ese uriya mukobwa ashobora kuba yararozwe cyangwa ni ibintu by'imiryango ya karande uriya mukobwa urabona nko kuba marene we urabona ntiwajya kuba marene umwana atagukunda uriya mukobwa hari abana b'inshuti ye biganye baje kumbwira ngo hari umugabo wamuteretaga ngo yamuguriye n'ibibanza ngo amwubikira n'amazu ashobora kuba yakoresheje ubukwe uwo mugabo akabimenya akaba ari we wamugize kuriya kuko n'uwo mwana arahari ndumva hari inama uhamagara akaza akabibibwira rwose arahari ni dore nguyu tanti nguyu tubwire muri make njyewe na dine twariganye
ari umuhungu bakundanye yamwishyura dufashije wavugure bahariya kugira ngo nabantu barimo gutegura ubukwe nabandi bakobwa babashe kumviraho babone ingaruka zibaho ndetse no mu bintu bigenda biba mu buzima bwa buri munsi kutagira no bwumvikane n'umuntu runaka tubwire Nadine muraziranye Nadine twariganye twarakuranye Nadine ari umuhungu wamukundaga amwishyura amashuri akamukorera buri kimwe akadusohokana za Gisenyi za Kibuye za Arena uwo mugabo aramukundaga yamuguriye ibibanza yigeze no kumugura imodoka nubwo nataza hano Nadine yayishyize ikigaragara uwo mugabo ni wowe wabakoze ibi ngibi kuko yababonye ko Nadine amuhemukiye akavuga ati nanjye kugira ngo atancika reka ubukwe bwinshi njye niko ndi kubibona kandi uwo mugabo ni wowe wababikoze nta wundi muntu kuko Nadine nta kindi kintu cyabitera nta kibi tumuziho ku buryo byari hano yabibona n'umuryango uyu ni mukuru we tubwire mama njye uriya ni murumuna wanjye mu by'ukuri gusa ndabizi ko ari uwundi muntu bakundanaga ariko gusa natekereza ko ari wowe wabikoze kuko ibyo yamuhaye ni byinshi ndabizi ariko sinari nzi ko babana nari nzi ko ari urukundo bisanzwe kuko ibyo byose mutegeze mugerageza kuganiriza uyu mugabo we warahisemo kuba yakora ubukwe bakabana mubwira ati nubwo utwaye umukobwa wacu hari umuntu bageze gukundana nibigenda gutya na gutya akaba yamuhamagara akaba yakoreza mesaje ashaka kubasenya uzabyakire kuki mutagerageje kuba mwaganiriza uyu mugabo bari basemo gushungura tuzi ko ari ibintu by'urukundo bisanzwe by'abariya bavuga ngo nabashuga dadi ntabwo twe tuzi ko babana ko afite umugore ariko birandenze kubera murumuna wanjye ibi birori bitabaye ndabona uciye akenge wenda turakomeza dutegereze twumve icyo muganga aza kutubwira ndagira ngo ugenere ubutumwa ku bantu bakurikiye urugendo TV hari abakobwa bashaka gushinga urugo hari abakobwa barimo guteganya gushinga urugo hari abasore bashaka gushinga urugo inama wabahereza mu nzira banyuramo mu buzima bwa buri munsi kugira batazagira ingaruka n'izo ngizo niye inama wahereza abantu badukurikiye hano ku rugendo TV gusa inama naho abakobwa ko nge ndi umudamu nabahereza inama yo kuvuga ngo nimba ukundanye n'umusore nta wundi muntu ku ruhande ufite umudamu wajya kwishingira ngo aragukunze ngo akubeshye kuko nta byiza mushobora kugeraho urabona ko ibirori bya murumuna wanjye bipfuye ntabwo nabaho icyo cyizere mugomba kubireka nk'abavandimwe mugabo watwemera tukavugana twemerera rwose ntabwo nshaka kuvugana itangazamakuru mugareke ukuntu tujye kubigenza reka tuvugane ariko isura ya embasi nashaka kuvugana namwe n'ukuri mumbabarire kandi njyewe naje mpurujwe icyanzanye nicyo nje gukora kandi maze kugikora utanze igisubizo cyiza njyewe uriya si uwa mbere si uwa kabiri biriya ni ibintu nsanzwe nkora bibaho cyane mugabo wenda akabazo kamwe konyine ntabwo turi bugutindire urabona yuko nubwo utubwiye ati ni ibibazo bisanzwe bibaho si uwa mbere mvuye hari abantu benshi bashobora kuba badukurikiye bafite ibibazo bigiye bitandukanye ni akabazo kamwe kuko hari abantu badukurikiye hano ku rugendo TV famiye y'umwana igisubizo kivuyemo ariko ntabwo rwose numvaga nshaka guhura n'itangazamakuru mwihangane wenda n'abantu badukurikiye bababwira zimwe mu ndwara uvura cyangwa mu bibazo ushobora kuba wakemura kugira ngo n'uwagira ibibazo bihuye n'ibi ngibi watubwira muga bigenze neza ndi marene rwose muga ni mukuru we dore yishwe n'amarira mukuru yarize muga tubwire rwose muga haguyemo ibyiza nk'uko nyine mwampamagaye umwana wanyu arakize ndamufashije uvuze ngo agize ute dore umugabo we ni wowe mwari mujyanye mu rusengero muga mbwira ari he arakize mwe mwitonze mwitonze njye mbabwira mana urakoze we ibi ni ibintu bisanzwe bibaho
zimwe mu ndwara uvura cyangwa se bimwe mu bibazo ushobora kuba wakemura n'abantu badukurikiye uwaba afite uburwayi runaka uwagira ikibazo runaka ngira ngo hari ubutumwa wagenera abantu badukurikiye kuko hari umaze kuduhereza ubutumwa ndetse cyane ko ari mukuru w'uriya mudamu uyu nguyu waruherekejwe nk'umugeni amaze kutubwira ati ndagenewe ubutumwa abakobwa gutya na gutya mujye mwitwara gutya na gutya kugira muzabashe kugira ejo heza mu buzima bwa buri munsi munyuramo ndagira ngo nubwire abantu badukurikiye ku rugendo TV zimwe mu ndwara uvura mu bibazo wakemura n'uwagira ikibazo abe yazakwifashisha murakoze murakoze nkuko mumbajije ndi umuganga zimwe mu ndwara mvura nkuko uyu mwana yari amerewe ni ibintu yakorewe kubera umuntu batahuje yashakaga kuba yashaka yamukoreye byiza byinshi ariko umukobwa ntiyabirebyeho nyine yarebye undi musore barakundana bageze ku gihe cy'ubukwe kandi ari uwahemukiye niyo mpamvu mwabibonye kuriya uriya mukobwa yagize ikibazo byatewe n'uko hari umuhungu yahemukiye uwo muhungu rero niba mukoreye biriya mubonye ariko nk'uko mwabibonye suriya nuko muhageze muri itangazamakuru ariko nsanzwe mvura ibibazo na biriya n'ibirenze biriya indwara z'abadayimoni zitandukanye zifata mu buryo butandukanye hari abasazi hari abo zifata bakikubita hasi cyangwa bakavugaguzwa ni byinshi hari abadamu bafite ibibazo by'urubyaro barubuze kubera impamvu z'abadayimoni zo mu miryango cyangwa z'abarozi izo ngizo turazivura ndazivura hari indwara z'amarozi zitandukanye tuvura ndetse n'izindi ndwara zisanzwe ziterekeranye n'amarozi cyangwa amadayimoni hari abarwaye indwara z'umubiri zitandukanye ibifu imyijima abananiwe gutera akabariro ababuze amavangingo n'abakobwa bakundwa ntibashake aba kuzingura muri make ni ukutagira igikundiro mu bagabo kutagira igikundiro mu bagabo abadashaka hari n'abasore nabo bimeze gutyo nk'abakobwa badashaka abo bose turabavura mbese muri make tuvura indwara nyinshi murakoze cyane muganga wakomeje kutubuza kukwegera birangira ikindi tuvura n'inyatsi abantu bashaka akazi ntibakabone hari n'abakora ntibigende hari igihe bituruka kuri za karande cyangwa se ari abagizi ba nabi babaroze ibyo byose turabivura n'izindi zitandukanye ntashoboye kurondora hano none se muganga wadufasha ukaduha nimero yawe ukatubwira n'ahantu ukorera byibuze ahantu nkorera icyangombwa reka mba aderese nimero ya telefone yego ni 0783 2081 yego 21 yego 40 nongeranye isubiremo ni 0783 2081 yego 21 yego 40 hari nimero ya Tigo yego 0782 8 18 yego 21 yego 40 yego muga imana iguhe umugisha ibi bintu kose imana yaje tugiye gutangira ubuhamya twaje gutaha ubukwe nanjye ndi nyirasenge w'umuhungu ariko imana ishimwe kubona yandi mwabonye nimero ya telefone.